Umwana w'umukobwa. Ariko rata ndamutwita, umwana wa Regis w'imfura. Ngaho da mumara. Abantu bose mu Niba wenda ari ubwenge buke, niba ari inyama, sindamenya icyo ari cyo. Afite ubwenge, ahagarariye abakina Abantu amafilime. bose bashaka kumenya ukuntu nwita umwana w'imfura wa Regis, Bazaze. ejo saa 5 kuri Beni na Mia, ejo saa 5 hariho episode ya mbere igaragaza ukuntu njye na Regis mutwite umwana Ibyo twakundanye igihe w'imfura. Ese Beni muvuga ni uwuhe? Twakundanye. Nanjye Beni sinzi. muvuga ni uwuhe? Inde? Beni ni uwuhe? Muvuga ni uwuhe? Beni mumeze kimwe. Bose bafite imidigi. Oya. Iki impamvu zitubere bavuze. Ariko niba mvuze. N'imitwe irangana se, n'imitwe irangana. Patrick nawe arihuta cyane buriya uzabirebe. Ahise ajya ku Nese kubuze ngo bameze kimwe. Impamvu ze Beni ameze kimwe. Bakunda ibiryo bose. We ni umuntu w'ikijira kabisa, w'ikiboga. Ibanga bajya n'ibiboga ntabwo ari abantu. Ariko wenda Patrick muri mu bantu umuntu bita aga azara bivu yabahaye woni. Nk'uko nyine. Umugabo ntabwo.